Uyu munsi nyamukuru, umuntu watuzinduye aha ngaha, tugiye kureba ubuzima bwite bwa Junior Rumaga. Bakivuga umusizi, ibintu bya gakondo byose uzi mu gihugu cyo mu Rwanda, uyu mugabo uyisangamo, cyangwa se uyu musore Junior Rumaga. Amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi, cyangwa se amazina akunda kwivuga, twakita nk'ikivugo cy'umugabo. Amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Rumaga wa Nsekanabo. Ni umwe mu basizi b'Abanyarwanda bagezweho muri iki gihe cyacu, uzwi cyane mu guhanga ibisigo, indirimbo n'imirongo y'amagambo agera ku mitima y'Abanyarwanda batari bakeya. Yavukiye mu Rwanda ku itariki 3 Nyakanga umwaka w'1999, akaba afite imyaka isaga 26 mu mwaka wa 2025. Yakuriye mu karere ka Ruhango, nyuma yimukira i Muhanga, ariko ni naho yabonye ubuzima butoroshye bwo mu cyaro, ariko akomeza kurangwa n'impano idasanzwe y'ubusizi. Amashuri abanza yayize ku Mbuye, nyuma akomereza ayisumbuye muri Minor Astrida ndetse no muri St Joseph Gashari. Aho ngaho niho yize amashuri ye yisumbuye, kuri ibyo bigo uko bituvuze aho ngaho. Aho yizemo amasomo ya siyanse arimo ubutabire, ubugenge n'ubuzima, ibyo twakwita nka PCB, harimo Physics, Chemistry and Biology. Nyuma yaho yakomeje muri kaminuza University of Rwanda, Rukara Campus, aho yize Biology na Physics and Education. Ibyo ngibyo nibyo yize muri kaminuza. Uretse kuba yarabonye uburezi bw'umubyeyi, Junior Rumaga yagaragaje ko afite ubuhanga budasanzwe mu ndimi. Avuga neza Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa ndetse n'Igiswahili, ndetse afite ubumenyi mu Kilatini. Ubuhanga bwe ntagereranywa bwatumye amenyekana cyane nk'umusizi mu gihugu cyo mu Rwanda, umwanditsi, umuhanzi ndetse n'umutoza w'imbyino za gakondo, uwo twakwita nka Kori. Uyu muhanzi Junior Rumaga yinjiye mu ruhando rw'umuziki mu buryo bweruye mu mwaka wa 2019. Birumvikana, imyaka amaze mu muziki iri gusaga imyaka 16, cyangwa se imyaka amaze mu busizi. Ubwo yasohoraga igisigo cye cya mbere cyamamaye cyane ku izina ryitwa "Wumva Ute". Iki gisigo cyamuhaye izina rikomeye cyane mu gihugu cyo mu Rwanda, mu ruhando rw'umuziki cyangwa se mu ruhando rw'ubusizi. Yaramamaye cyane bitewe n'iki gisigo cya mbere. Maze uyu muhanzi rero Junior Rumaga aza gukurikizaho ibindi bihangano bye byinshi birimo Unbreakable Promise, Nzoga, Ivanjiri, Umudiaspora, Umugore si umuntu, Ay'abasore n'ibindi bihangano bye byinshi bigiye bitandukanye. Mu mwaka wa 2022, Junior Rumaga yashyize hanze alubumu ye ya mbere y'ibisigo yise "Mawe". Iyo alubumu ye yayikoranye n'abahanzi bakomeye cyane mu gihugu cyo mu Rwanda, barimo nka Bruce Melody, Riderman, Alyn Sano, Peace Jolis n'abandi bakomeye cyane mu gihugu cyo mu Rwanda. Bikomeza kumuhesha izina rikomeye cyane mu ruganda rw'imyidagaduro mu gihugu cyo mu Rwanda. Mu mwaka wa 2024 yasohoye igisigo cyitwa "Nzaza" yakoranye na Kenny Sol, ariko ari nacyo cyamubereye intangiriro ya alubumu ye ya kabiri yise "Ella". Uretse ubuhanzi gusa bwe bwite, uyu muhanzi Junior Rumaga, cyangwa se uno musizi akaba ariko tumwita Rumaga, afite umutima wo gufasha abandi bantu bafite impano ziri mu bihangano byiwe bijye kumera nk'izi. Yashyize hanze umushinga witwa Siga Rwanda, ndetse nyuma atangiza undi mushinga witwa Sigasira Rwanda, Sigasigasira Rwanda, gahunda zigamije gufasha no kuzamura impano nshya z'abasore n'inkumi bafite inyito y'ubusizi n'ubuhanzi. Binjiye mu bikorwa byo guteza imbere umuco nyarwanda no guha urubuga. Urubyiruko rufite impano rutarabona aho rwerekana ko ubushobozi bwarwo hari aho bwageza igihugu cy'u Rwanda. Junior Rumaga kandi akunze gutumirwa mu bitaramo bikomeye cyane byo mu Rwanda, aho akenshi ahuza ubusizi n'umuziki mu gihugu cyo mu Rwanda. Urumva yuko uyu muhanzi ni umuhanga, kandi ahantu henshi perezida akunze kuba yagiye, uyu muhanzi nawe cyangwa se uyu musizi akunze kuba ahari. Yagiye afatanya cyane n'abahanzi bakomeye nka Mariya Yohana, Bruce Melody, Tom Close mu bitaramo byinshi by'ibihugu, birimo ibyo kwizihiza umunsi mukuru wo kwibohora ndetse n'umunsi mukuru w'umuganuro. Abakunzi be bamufata nk'umwe mu bantu bahinduye isura y'ubusizi mu Rwanda, kuko yahuje umuziki akawugira igikorwa gifite umurava n'ijwi rigezweho. Birumvikana abikora ari bibiri, harimo ubusizi ndetse n'umuziki, arabihuza uko ari bibiri, ukumva ni injyana iryoheye amatwi. Kandi uyu muhanzi Junior Rumaga, mu buzima bwe bwite bwa buri munsi, umuhanzi Junior Rumaga azwi nk'umusore wicisha bugufi, ukunda gusenga, ariko unafite intego zikomeye mu gihugu cyo mu Rwanda. Ntabwo akunze kugaragaza cyane amakuru ye y'ubuzima bwe bwite bw'urukundo cyangwa iby'umuryango we, ntabwo akunda kubigaragaza, kubishyira ku mbuga nkoranyambaga, ahubwo yibanda cyane cyane ku buhanzi no ku bukangurambaga akorera urubyiruko mu gihugu. Kuri ubu ngubu afatwa nk'umwe mu bahanzi n'abasizi bafite uruhare runini mu kuzamura impano z'urubyiruko no mu guteza imbere umuco nyarwanda w'ubusizi ku rwego mpuzamahanga. Wowe wakoze sub, nagushimiye. Nawe utarayikora, nagushishikariza kuyikora, ukiyunga kuri uyu muryango. Hari byinshi bizagenda tugeraho bigiye bitandukanye. Caho caho, tuzahure muri videwo z'ubutaha. Imvura igwa n'isubira.